Ndaje nkwice sha. Ndaje nkwice sha we. Mbega inzara Yesu we, usinzara nzayikizwa n'iki? Ndibutse uziko ngiye ku muhanda gutubura byarya, ariko ndi n'ikigoryi ndabatubura koko. Uyu munsi si umunsi w'isoko, ndayabakuramo y'ijoro. Iyi irarya, iyi nirya, iyi irarya, iyi nirya. Si abakiriya ko batazara. Iyi irarya, iyi nirya, iyi irarya, iyi nirya, iyi hirya, iyi irarya, iyi nirya, iyi hirya nyine, ni iyi hirya. Ufite gahunda si hirya? Mbese oya, gahunda ndayifite, urayifite? Ndashyiraho iyi telefone na memory card. Yego. Yego. Wowe amategeko n'amabwiriza birakurikira. Ndayishyira. Wowe shaka undi muntu umufatanye, urumva uyu mukino usaba abantu babiri. Yes. Sitiri kumwe se? Wapi? Sitiri kumwe. Njye ntabwo byakunda. Okay. We mushake, we mushake. Okay. Wowe Jimmy vayo. Jimmy ngwino. Birunguka se Kavani? Ndamubonye. Urambwira iki? Gusa wowe nyereke hirya gusa. Uramubonye? Muhamagare watebuka. Banguka wowe, banguka. Naje. Banguka yewe. Ngo biteye bite se? Uyu niwe Jimmy avugaga. Ninjye Jimizo, ninjye Jimizo kabisa. Yewe banyita Kavani. Yego. None se? Nanjye ni Machachayi. Machachayi? Nta kibazo. None se ngo biteye bite? Nyine umukino uruba usaba abantu aba babiri. Urumva? Amategeko n'amabwiriza birakurikizwa. Ikintu cya mbere, buri wese nashyire icyo afite aha ngaha. Icyo umuntu wese afite. Cyane, turi amafaranga menshi my friend. Ni menshi menshi cyane. Okay. Turavugana ibindi byose mwabishyize hamwe. Isaka rwose. Ibyo mfite. Yes. Mfite telefone. Izane. Nabonye nayo nayishyizeho mbere. 5. Ariko kubera n'ayandi mafaranga wowe ufite. Kubera icyizere mfite cy'uko ndi bukurye. Ngenda ashyiraho telefone n'2000. N'2000. Ndakurya. Yes, ubu umunyamahirwe yo gusa ndabafasha nta kibazo ndabafasha. Kabane ndebe. Amafaranga ari menshi. Ndatsinde na telefone. Ntabwo wanjye. Na telefone. Na telefone ngenda mbishyizeho. Okay. Okay. Tujya gukina. Ndayitsinda noneho. Nyereka iyiri. Hanze sha. Ni wowe urayabika. N'uyu. Utsinze karabaye. Sinarushije bake. Gera ndukine wewe. Uranyereka iyi ngiyi araba yariye. Okay, inini ni iyi ngiyi. Uyerekana araba yariye. Intoya ni iyi. Nabo munyezere nyibereka. Nta kibazo. Ngiyi. Gira. Okay. Ndamanzi. Nta kibazo, nta kibazo. Toranya. Toranya. Nahangaha cyangwa nahangaha. Gira shavu bakosa. Oya, oya, ntabwo umukino urarangira. Ariko kuki turi guhora tunganya ni ukubera iki? Reka dukine izindi nshuro 8. Hari n'umwe wari warusha undi. Oya, turi kunganya. Reka noneho dusubiremo, sibyo? Rimwe gusa ryanyu. Ryanyu. Uyu mukino ntabwo wazajya. Reka duhindure umukino. Umukino witwa fight. Fight. Yes. Fight ya yindi gusa. Ndayikora. Aho nanjye none yamenye. Ndayikora. Ndagukubise. Ndayikora. Ndayikora. Ndayikora rwose. Uko bimeze? Umva kuri imbyuka we gusa. Ndaje nkukubitira ingegera ewa. Izo nigiye. Kuramo. Yes, iyo tekinike. Bakinga none hamenye ko tutiga. Ndamuseka. Wabanza ukuri imyuka yes. Kuri imyuka we gusa. Ngwino. Ndaje mwicisha we. Nubundi ayishuru ndayabonye. Ngo ni amafaranga se. Sha ninzanga nawe ndi ikigoryi. Natsindiye. Amafaranga yanjye ari mubandi ihangane ntabwo kubisa ariko tuzihorera natwe. Ngo ni amafaranga se. Ngo ni amafaranga. Mbese nagiye ndipfisha neza. Ugira nafite kamarade bivuga ako ngako kuba ari guseka uzagaseka. Ndipfisha neza. Kwa kundi wari wapfuye uryamye hasi.